Boss Kabutula. Stay in touch. Mu birori bikomeye byo kwizihiza isabukuru y'imyaka 44, umuhanzikazi wo muri Nigeria Tiwa Savage yishimanye n'abarimo Asake bakunzwe cyane muri Nigeria. Ni ibirori uyu mugore yakoze afatanya n'abasitari bagiye batandukanye bo muri Nigeria kwizihiza isabukuru y'imyaka 44. Tiwa Savage kandi akomeza avugisha abantu kubera yuko imyaka 44 iyo umurebye ntabwo imugaragaraho, cyakoze umurebye ubona afite nka 28 cyangwa se 30. Ngayo nguko rero ni Tiwa Savage. Ukomeze gukurikira Boss Kabutura kugira ngo ukomeze wibonere amakuru agiye atandukanye y'ibyamamare bigiye bitandukanye. Stay in touch, stay in touch, amakuru yo arakisukiranya. Igihe ubusiri batera ishoti nahanye umugeni nk'abandi bagabo.